numva usanga ndamona kumbuga bagoma kwandika ngo amacako ntayahaba nta macakubiri mufite ikibereka nuko ibintu mwakoze mwese nuko ngo barya abandi ntibarimwo mwagize neza ngo birangirira aho ngaho azahora ari muri je iwacu kuriya butota kundi iwacu naje niko mbakunda abo tubana barabizi zanicara nkavuga iwacu cyane cyane nararusha umunsi umwe nkaza ntera abantu bamwe igipindi ndababwira nti iyo nza kuba nk'umugabo mba narazamutse ngasubira iwacu ntabwo byoroshe isi niko ikoze kandi niko imeze nubwo isi isa nitwanze ariko uyangane mayi kandi abana banje ntibakaburare umugore wanje ntibakamusore mu nzu agenda abwira bene amagambo menshi ngo arangize ahita ava ku murongo ndagerageza guhamagara telefone ngo ndebe ko yoba mu mujyi byibura ngende tubonane biranga pe ambwira amagambo menshi iyo dio ndayifite arambwira ngo yagize ishaka ngo riramurenga ngo yarasiga aryama ntasinzire ngo yaryama nijoro ngo akabura ibitotsi tinoneka nico nari gushakira ndagusezeye ngiye iwacu kandi butoto yari yaritangiye kino gitaramo ca kabiri butoto yaragiye areka akazi kiwe aravuga ngo uriya munsi wo kwa kabiri sinosiba kabiri twese abari hano benshi abonzi hari abantu uganzi nije ubayoboye hari abantu uzi hano bataza bapagasa na kabiri batazakora na kabiri kubera kira gitaramo tugira ca kabiri muri abo bitangiye kabiri butoto yarabarimo ndahera kuco gusenga butoto yahereye gusenga ari mutoya kaga tuja kuryama muze yakibaho akatubwira ngo dusenge butoto agafata kabido gatoya n'ingoma yarazi kwivuza akavuza ingoma kandi muze ari kuririmba indirimbo zo gushimisha akakavuza tukaririmba indirimbo tukayimara tugasenga tukaja kuryama mumbabarire je mvuga amagambo menshi ariko kandi so kubura icyo navuga ku muvandimwe wanje kuko azahora ari muri je sinamuvuga hano ngo nebara ngo birangirira aho ngaho azahora ari muri je era munyihanganire mvuga amagambo nk'abiri cyangwa atatu ariko toto nzamuza ku mutima ndashima Imana ku bantu bangana gutyo babaye ku munsi mukuru wa butoto byanshimishije cyane kandi Imana ibaheze umugisha no kuri mwakoze kandi ndabashimira ku gikorwa cyiza mumaze gukora buri muntu wese wagize icyo akora Imana izamuheze umugisha Imana ibaheze umugisha ku gikorwa mwakoze kandi Imana butoto yakoreye ntabwo Imana yareka kugirira neza umuryango wiwe rero ibyo mwakoze ni ukuri Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha ndashima Imana kuko yagiriye neza butoto akaba yagiye mu ijuru nuko ari umubiri ariko sinari kurira ku munsi mukuru wa butoto nzi neza ko yagiye mu ijuru yasanze papa Imana ishimwe kuko bari kumwe ndabizi neza ko
yatureze atwigisha Imana papa twagaza dusenga turi batoya cyane mwacu bumwe tugasenga tutazi ubukirisitu cyarico tukama tugendera gusa muri wa murongo wa papa yatwigishije rero ndashima Imana kuko butoto yagiye mu ijuru Imana ishimwe kindi kandi nukuri turakomeye nubwo muhamubona buriya ni umubiri ni gito kandi umubiri sinzi ukuntu uzumera ariko kubera ijambo ry'Imana ryavuzwe ejo n'uyu munsi nari nubushenka aho amarira yashize muri nje ariko umubiri nyine niko uteye rero kurira ntabwo twihebye ngo twataye ibyiringiro icyo nzi neza nuko tuzobana na butoto mu ijuru kindi ndihanganisha mama yihangane kubwo kubura umwana aho mama yarageze senda yarageze aho kuvuga ngo butoto azamurera nawe byenda kugeza amushinguye ariko Imana siko yabishatse mama yihangane ukuri ntakuzaba turi kumwe ubundi kandi ndihanganisha Mayina yihangane kubwo kubura umutware ntabwo byoroshe iyi si niko ikoze kandi niko imeze nubwo isi isa n'itwanze ariko wihangane Mayi kandi ukomere urera abana kandi ubarere neza Imana yo mu ijuru iri kumwe nawe kandi gende wegere inshuti za butoto nawe zikubera inshuti icyo utakoraga gende ugikore icyo butoto yakoraga ugikore uri kumwe n'Imana kindi kandi ndihanganisha umuryango wa Musabwa nababonaga hano muri iki gihugu nkagendana nk'ifyeri nkumva ndishimye muri nje kandi natera intambwe nkumva ndafashije ariko wihangane n'ukuri butoto tuzamusanga mu ijuru ndihanganisha abavandimwe banje bose batari hano n'abari hano hariho bakuru banje hariho musaza wanje mutoya n'abandi bavandimwe bose ba data wacu n'abandi n'aba bose duhagararanye hano mwihangane kubura butoto tuzamusanga mu ijuru rero sifite amagambo menshi yo kuvuga butoto nzakomeza muvuge kubera ko butoto agenda ava muri iki gihugu yagiye nk'abandi ariko havugwa amagambo menshi cyane numva ndababaye ndavuga nti sema umwana wa data ko hari ikintu kibi yagiye yakoze muri iki gihugu ariko ndashima Imana kuko Imana ari kwitegura urugenzi rwiwe kubera ko ibyavuzwe nta mwanya nabihaye kandi sinabitekerejeho gusa nubushenka aho bigiye kumbabaza numva butoto yari intwari ariko numva amagambo avuze nyumva namvuga none hari icyabaye ariko ndashima Imana ko yamujanye mu ijuru kandi yatabarukiye iwacu kuriya butoto akunda iwacu naje niko mbakunda abo tubana barabizi zanicara nkavuga iwacu cyane nararusha umunsi umwe kaza ntera abantu bamwe igipindi ndababwira nti iyo nza kuba nk'umugabo mba narazambutse ngasubira iwacu ariko umuvandimwe wanje yabaye intwari kandi n'urupfu rwiwe ni intwari kuko nta mpfu ziza zibaho ariko urupfu yapfuye Imana ishimwe kuko butoto batamutemaguye bajenesi ngo bamujane ndashima Imana kuko Imana yamugiriye neza apfa ruriya rupfu rero Imana ishimwe kuko butoto yagiye mu ijuru kandi Imana ishimwe kuko mwadutabaye n'ukuri abaduhumurije mu rugo batubwira ijambo ry'Imana abandi barasenga bya bintu byose mwatubwiye byadufashije kandi twabizirikanye rero bene data Imana ibagirire neza inshuti za butoto zose ndazihanganishije uhereye ku bayumbe
Imana ibakomeze kandi mukomeze ikivi Butoto asize, namwe Imana izabagirire neza. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Reka sinsubira mu yo bavuze, dushatse kubabwira Butoto mu magambo make, kandi buri umuntu azabyagwa n'umuryango. Umukecuru yabyaye Butoto arakura, arashaka, afite abavandimwe Musabwa ndetse n'abandi n'abashikibe, akagira n'umugore. Ariko kandi Butoto buriya mwarimu muzi, ariko natwe twari tumuzi mu buryo bukomeye. Kuriya Pasiteri Ndabaramiye, Butoto yari muramu we, ashobora kuba nyine bari bafitanye ubwo busabane muramu wiwe, kandi bakaje inama bakagendera. Ariko nkatwe twabanye cyane, ni nkatwe tumuzi, twabanye ku karago, twabanye tugenda mu buzima bwose, turamuzi cyane. Tubahaye pole umuryango mwese w'Abasegege, mwihangane, umuryango w'Abapfizi, community y'Abanyamurenge ndetse n'ishami yabarizwamo ry'abanyamasengesho. Habaye ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri, hari umunsi wo ku cyumweru ku itariki 2. Butoto arambwira ngo icumweru cyakurikiye ico yagiye, nanagiye mu ivuga butumwa Gidurayi, arampamagara arambwira ngo akeneye kuko tuzabonana ngo tukaganira, ngo afite ikiganiro tuzaganira. Ndamubwira ngo sawa tuzabonana. Hagiye kuba ku cyumweru turabonana nawe turatarama, arambwira ngo sintaha tutabonanye. Noneho kurya turangije igitaramo, kubera ko twegeranye na n'itorero rya Rehoboti kwa Reverence Imana, urabona basigaye basengera Patanisho, barangiza igitaramo mbere yacu. Ngo barangize twe tugitaramye, abayumbe babo bahita baza mu rusengero rwacu. Twama dukomeza igitaramo. Ngo dukomeze igitaramo sinaba nkibonanye nawe. Ngo ngere mu rugo arampamagara arambwira ati natashe mbere yawe, ngerara kuri station Masimba ndagutegereza ngo uze tubonane, rero tuzobonana ejo. Ni sawa. Habaye uwo munsi wo kuwa mbere ku itariki 3 ka saa 9 nza gusanga Butoto yanyoherereje audio, ambwira amagambo menshi. Iyo audio ndayifite, arambwira ngo yagize ishaka ngo riramurenga, ngo yarasiga aryama ntasinzire, ngo yaryama nijoro ngakabura ibitotsi. Tinonega nico nari gushakira, ndagusezeye ngiye iwacu, kandi nshobora kuzagaruka tukabonana. Yakoresheje terimi ivuga ngo uri mwengu ngo ni kwizimera, tishobora kuzagaruka tukabonana cyangwa se singaruke, ariko mugende muzaba abagabo, twarabanye twakoranye umurimo w'Imana, abana banje ntibakaburare, umugore wanje ntibakamusore mu nzu. Agenda ambwira bene amagambo menshi, ngo arangize ahita ava ku murongo. Ndagerageza guhamagara telefone ngo ndebe ko yoba mu mujyi, byibura ngende tubonane, biranga pe. Ngo ndangize ndavuga tuwacu kera yagiye, byarangiye. Hanyuma ndashimira Imana ko Butoto yabaye intwari, akagenda akagera ruguru. Yigeze kutubwira abayobozi barabyibuka dutaramye iwacu, aravuga ngo yasenze Imana ngo azashingurwe kuri ya misozi y'Umurenge, kandi aratubwira ngo nzambona kuko ngo nzashingurwa kuri ya misozi y'Umurenge. Yabivugiye mu gitaramo. Buriya yari ko dusezera no kubera umunezero w'igitaramo ntitubimenye, ariko iryo jambo yararivuze. Ndashimira Imana ko Butoto ashinguye ku misozi y'Umurenge. Bwana sibe sana uko yabyifujije. Ubwo mperuke mu Rwanda narababwiye ejo bundi, ise wa Christophe Nabi Apostle yabwiye abana barwaye, arababwira ngo bamujane ruguru, azashingurwe ruguru, baguma kwanga. Arababwira ngo mwaranze kunzamura ningwa hano mukampamba hano, ngo babwira ijambo rikomeye. Muzukuri murabona igihe yitavye Imana hari Kigali, hari muri situation ikomeye, ariko kubera ko ise yari yarababwiye mbere ngo bamujane kuri ya misozi, baje kubishakisha uburyo bwose baramujana mu buryo bugoye, ariko yasize ababwiye ngo ntibakamushingure hariya. Ndashimira Imana ko na Butoto nawe ibyo yifuje n'ibyo yagambiriye akavuga ngo azashingwe kuri ya misozi. Shimira Imana kuko Imana yabikoze. Bwana sife sana. Nshaka gusoza, Butoto niwe mu buhungu nabonye. Butoto namurutaga
namuruta twagaza tujana iyo abantu basengana uzugira ngo none murangana ariko ndamuruta mu myaka ndamuruta nagaza ngera n'igihe kimwe kamuhinduka akamubwira ati muzamumenya ko mbaruta niko nagaza mbabwira nabamitera nabamuhorana kababwira ati ko turakuze muzamugera aho mwumve impanuro yacu uko niko kuri amen butoto yagiraga ibyishimo mora nabivuze niwe muhungu nabonye bagiraga ibyishimo mu gitaramo butoto yagaza yishima mu gitaramo yagiraga ibyishimo kakujya kwa transfer yishima mu gitaramo nango mukishima habe niyo wowe udafite ibyishimo ariko butoto yagaza yishima yagiraga ukuntu yagaza mwagaza munezerwa ukabona aragusimbiye akagufata mu bituga akagucuguta ukumva urishimye utari ufite wenda n'umunezero mwinshi ukumva urishimye yagiraga ibyishimo byo mu nzu y'Imana agasubira akagira ibyishimo bisanzwe butoto yakundaga guseka Aline yabimbwiyeho mu gitondo nibari mu gitondo muri radio yarategereye butoto yagiraga na morale niko novuga mwicaye ahantu mwicaye yagiraga igipinda agatera igipinda akabasetsa akagira ugwenya mu gaseka akagenda yigana yarazi kwigana akigana abantu agasubira mu bantu akagira gute mu gaseka akabasetsa cyane ico kintu butoto yarakigiraga n'umugabo w'Imana hanyuma butoto mu buryo bujanye n'abayumbe bakarere ka Kayore niwe mugabo n'abandi bari hano benshi ariko mu bahari bose butoto yari yaritangiye kino gitaramo cya kabiri butoto yaragiye areka akazi kiwe aravuga ngo uriya munsi wo kwa kabiri sinosiba kabiri twese abari hano benshi abonzi hari abantu ugazi nije ubayoboye hari abantu uzi hano bataza bapagasa na kabiri batazakora na kabiri kubera kira gitaramo tugira cya kabiri muri abo bitangiye akabiri butoto yarabarimo butoto yari yatangiye kira gitaramo aravuga ngo nta munsi numwe azasiba igitaramo cya kabiri butoto twarabanye abinkora mutima abo mumambure mwiza aba mbese umujanama mwiza butoto Imana imwakire mu bayo tuzahora tumwibuka ikindi congeyeho butoto yari umujanama mwiza butoto niwo mugabo twicaranaga n'abandi twicara agatanga ibitekerezo by'umurimo w'Imana agatanga ibitekerezo ndetse yagiraga ikintu cyo kugayana akagaya nk'abandi bantu nimba umuntu adatarama ukabona butoto arasa n'umugaye akakunda gukoresha ijambo atari ko nk'umuntu wahamagawe mu murimo akavuga atari ko twopagasa tugashakisha amafaranga tukibagwa kuko twanahamagawe mu murimo w'Imana tugasenga mu by'ukuri aritanga cyane kandi akaduheza inama nziza agakora imirimo y'Imana yarataramye muri aka karere butoto ntako atagize pe kubera kumukunda nakundaga butoto ntaho nogiye gutarama ngo ndeke kujana na butoto nagaza muhamagana kamubwira ngo mfite igitaramo Kasarani mfiteyo sato butumire tuzagende akambwira ati namahoro tukagenda twaba tudafite n'itiki tugeza Kasarani tukayikaba babwije ukuri kw'Imana tukagenda tukaja gutarama tugataramana nabo kubera kuko nari mukunda ntiyagiraga mengi butoto ntiyagiraga amaryaga mahimba yari umugabo nyine ubona ugise hari abantu bazagira n'utundi ugasanga umuntu afite utundi bene utwo ariko butoto mu by'ukuri yagiraga niyakoshe butoto yagazama kubwira ngo mbabarira nakoze amakosa yari umugabo w'Imana semere haleluya nanje niwo mugabo nari nizeye ntatinyaga no kubwira iyo nokora nikosa nari nizeye butoto nagaza nkamubwira ngo buto nakoze ikosa swate natonganye n'umugore kamubwira ngo buto sinza ntongana nawe ukosa kubera nico ntazeru nari mwize kwizera umuntu nkamubwira ikintu cyanje niwo mugabo nagaza mubwira amakosa yanje naba nakoze amakosa nkabona wenda ibintu ntibimeze neza ngahamagara butoto kamubwira ati papa umbabarire kubera ko tugiye gutarama narakaye mu rugo cyangwa sinakoze ibintu neza cyangwa sinakiranutse muri ubu buryo haba mu murimo w'Imana n'ibindi nkamubwira ngo mbabarira kandi nawe nuko twari tumeze nawe yagazambwira ibiri ku mutima akaniregaho kandi akambwira ikiri ku mutima umurimo ugakomeza rero bavandimwe twabuze intwari ikomeye twabuze umuntu ukomeye tuzahora tumwibuka butoto tuzava mu mitima yacu kandi muzi ukuri kose turi kumwe haba mu masengesho
haba no mu bindi bikorwa. Butoto tuzahora tumwibuka n'intwari y'Imana, ntabwo tuzamwibagirwa. Abayumbe b'akarere muhumure n'ukuri inshuti zanje, muhumure mukomere, twabuze inkingi ikomeye, ariko kandi Butoto tuzamusanga ahari aradutegereje. Tuzamusanga, dukomeze dukiranukira Imana, dutaramira Imana. Butoto tuzamusanga. Nawe wifuze gukora neza kugira ngo umunsi wahamishijwe mugari w'abasaza tuzakuvuge nk'uko tuvuga Butoto. Amen. Butoto yakoze umurimo w'Imana muri Horebu, aho abarizwa mu rusengero, arasubira kandi araganduka mu karere, agaragaza ubwitange mu karere, mu kiyumbe cyose muri rusange. Butoto agaragaza ubutwari. Umuntu yokora umurimo mu rusengero rwabo, ariko mu buryo rusange ugasanga yabaye mutegaje ntakore. Ariko Butoto nico twamukundiraga, tiyagiye ngo harobere mu rusengero rwabo gusa ngo yamaje muri Horebu baceceke. Yaragandutse amenya kubana n'abandi no gutaramana n'abandi, akorana n'abandi iriya mu rwego. Yagiye dukora twembi na mukeba wanje, ariko ahaguruka hano ari uko yamaze kwicara. Ndibaza cyane, nagaza ngenda nsenga, nubwo ndahumirije kavuga ngo ese Mana bizagenda gute, ariko shima Imana ibakozemo mugakora ico gikorwa, Imana ibaha umugisha. Ndavuga Butoto mu byiciro nka bitatu. Ndavuga Butoto mu buryo bwa rusange, mu nk'umuryango wacu kuva akiri muto. Subire mvuge Butoto tumaze kugera muri iki gihugu, semvuge Butoto uko yabaye intwari mu gusenga. Butoto ndahera kuco gusenga. Butoto yahereye gusenga ari mutoya, kaga tuja kuryama muze yakibaho akatubwira ngo dusenge. Butoto agafata akabido gatoya n'ingoma yarazi kuyivuza, akavuza ingoma kandi muze ari kuririmba indirimbo zo gushimisha, akakavuza tukaririmba indirimbo tukayimara, tugasenga tukaja kuryama. Naho Butoto yatangiriye gusenga ari mutoya cyane, abo mukondigiteri w'abana batoya, abuvaho abo mukondigiteri w'ikorari nkuru, araza tuyibanamo dukora imisitari na Butoto. Ari umukirisitu, ndamushimira cyane kuri ubwo butwari bwiwe. Butoto yambereye umwana mwiza mu buzima busanzwe, nasanze akiri mutoya mu by'ukuri, ariko turabana. Butoto tabwo yigeze ashotorana na murumuna we canke n'uyu mushiki we b'impanga, habe n'umunsi umwe. Hari ukuntu ura murumuna we yagaza kunda ko kumwisiritaho. Ndibuka umunsi umwe twagiye mu murima, arangije sinzi ukuntu yagunye kumwisiritaho ngo namuheza ikoti ngo yitwikire. Butoto ararimwamburira, ararimuheza aritwikira, kandi yari yambaye n'igiwe. Turataha tugera mu rugo, ariko nkiyaba nkundi wenda aba yaranze nawe, kubera ko n'imvura yari kigwa. Ndamushimira cyane. Butoto turabana, umutware wanje yari aba ku ishuri, turabana imyaka yose, aratwihanganira na muzehe kugeza ntetse nkaja mu wanje. Butoto akaja kuzitira umurima wanje, akaja kuzitira iwabo. Turabana na Butoto, aritanga akaja mu kiraro. Murumuna we harakura, nawe asanga mukuru wiwe mu Rwanda. Dusigarana na Butoto wenyine, arihangana yigira amashuri yiwe ruguru, afata diplome, yihanganiye muzehe kugeza naho muzehe yamaze gupfa. N'ubundi umugabo wanje ntabwo yatashe, arakomeza ariga kugeza arangije ishuri. Turi kumwe na Butoto. Butoto agira umutima w'urugo, tubana nawe muri ico gihe cyose muzehe amaze kugenda. Butoto akareba buri kimwe cyose, akareba inka, akaja no mu biraro, akaja kureba niyo ziri, akaja kugurishiriza bene se inka kugira ngo abohereza amafaranga kugira ngo bige. Tiyagira iryo shari ngo avuge ngo yaye nawe aragenda adusige twenyine, aratwihanganira. Butoto mukuru amaze kurangiza ishuri, yaraje ngo agere mu rugo. Butoto araza aramubwira ngo warangije ishuri, ariko njewe numva nshaka kuja muri Kenya, nimba wonshigikira twogenda tukaja muri Kenya tukaja kubayo, kubera ko ubuzima bw'aha ngaha nje ndumva
bundambiye nako nsubiye inyuma maze gushaka ashaka uyu mugore wiwe araza ambera muri umuna waje kunda cyane nubwo bigoye araza turabana nta munsi n'umwe turavugana nawe nabi kandi nico mwizeza ntabwo tuzavugana nawe nabi kuzageza ubuzima bwacu bwose kuzageza dutandukanye tukava muri iyi si ntabwo tuzavugana nawe nabi kandi n'ubundi abana baje nabi uko bari bameze niko bahora ibintu tubabwira ngo mubyumve ariko tubiziranyeho ntabwo tuzatandukana nawe ngo nuko butoto yagiye butoto yaranyubahaga kamukuru wiwe kumva ndishimye butoto yari inshuti yanje yarankundaga cyane butoto yankundiraga abana birenze nk'urugero yagaza ava mu gitaramo akaza ishati yarobye abana bakaguma bakayikamura bakamubwira ngo nagende ngo aje gukuramo iyo shati ngo sazaroba gutya yabaye gute ntabwo yova ahantu ngo azamukagere mu wiwe ataraca mwacu n'umunsi agenda yaraje ari kudusezera ariko twenti twabimenye yaricaye umwanya utari mutoya ndetse nje barambwira ko yari ko abona afite telefone ishaje akomeza nko kunyinginga ngo ninakire telefone yiwe ngo nzomuheza amafaranga ndamubwira ngo yahita amafaranga mfite banza ugumane telefone yawe tazi ko haje kuyisiga ngo wenda jane iyo yanje nyine nuko butoto aragenda hanyuma ubuzima twabanyemo hano muri Kenya butoto niwe waje mbere yacu tuza tumukurikiye twari tumaze imyaka 9 hano butoto nta n'umunsi n'umwe yigeze abona umusponsor wo kumwishurira inzu abantu benshi hano bagira abasiponsa ariko butoto niwe bagaza bishurira inzu yiwe iyi myaka yose twaje tumusanga hano aza acuruza ku igari aratumenyereza turabana iyi myaka yose ku Imana yaramufashije akabana natwe iyi minsi yose twari tumaranye hano bikaba ngombwa ko yumva ko ashaka gutabara igihugu mu by'ukuri twebwe ku bwacu ntaco twari gukora kugira ngo tumugarure ngo areke ariko kuba wenyine yarabyihasemo kuko nivyo byari bimubamo yagaza bitubwira buri munsi tukanga kubyumva ariko kuba umutima wiwe yari yararemanywe wo kugira ngo akunde igihugu agahitamo kugenda ubwo yari ataragira iminsi myinshi butoto yavuye hano ku itariki 3 z'ukwa kabiri yapfuye yujuje amezi 2 kuba ari ko Imana yabibonye ngo butoto dusige muri iki gihe